kandi nizere ko muri buze kuba mutanga ibitekerezo byanyu uko mubyifuza murajya muri comments zo kuri YouTube hari ahantu handitse live hanyuma aho ngaho niho muri buze gutangira ibitekerezo byanyu kandi nizere ko aho muri rwose muraza kuba muguwe neza mumeze neza muri buze kuza kugaragaza umwanya w'ibitekerezo byanyu muraza kuvuga ikiri ku mutima kubera yuko mu minsi ishize RIB urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwaramuhamagaje ariko ntabwo ahise aboneka ngo waduhe ibiganiro ku mubavu ibyo rero byatumye dushaka ko aza tukaganira hari n'indi ndirimbo yasohoye abantu benshi baravuga bati ayisohoreye RIB ati nukubera ko yamuhamagaye kuri ubu ngubu rero turi kumwe nawe kandi rwose nizere ko yiteguye kutuganiriza namwe arabaganiriza bari kuri chat muze gucatinga natwe mutubwire ibibazo mushaka kumubaza byose turi buze kubibasubiza hanyuma karasira wasuhuza abadukurikira muri kano kanya ndasuhuza abakunzi bo mubavu TV suhuza n'abakunzi bo kuri mbona naje ngo tuganire kuri byinshi kuko biba bibanyibazaho ese biteye gute nuko ndabibabwira ibyo biraterwa n'ibyo bagenda batubaza ariko kubyiriya ndirimbo turi bunavuge uko iteye n'ikisobanura kaje guhakwa kanze guhakwa kuko ino itangazamakuru ryino ridashobora kuyitangaza turararikira abantu yuko abayishaka ngiye bihangano byanjye ni nk'ubutumwa bw'Imana nka Bibiliya ni nk'uko umuntu atanga ivanjiri ni ukuvuga ngo ngiyewe ibihangano byanjye bitangira ubuntu icyo rero nababwira ni kimwe nuko bashyira muri komanteri imbere zabo haza kuzikusanya zose nkaboherereza iyo ndirimbo ha MP3 MP3 bagashobora kujya bayikiniraho bari hose bakayumva kandi nkaba bahaye uburenganzira kuri copyright bakaba bayikoresha ni n'abandi ibindi bitangazamakuru bishaka kuyikoresha bikaba byayikoresha niwo muganda niwo musanzu w'umuhanzi ndabashimiye cyane ya ni indirimbo cyane cyane turaza kugenda tuyigarukaho tuyivugaho byinshi bitandukanye dusuhuza abantu bamajije kutwereka ko turi kumwe hari uwitwa Ego Branch yamajije kutwereka ko turi kumwe nawe hanyuma arimo aravuga ati mbaye wa mbere n'abandi bakomeze kuko kugeza kuri isaha dufite abantu bagera kuri 85 bamaje kutujoininga abo bose rero icyo tuba dushaka no kugira ngo buri muntu wese yibohore avuge ibitekerezo bimuri ku mutima karasira ubu turi kumwe kuri YouTube live ni ikiganiro igisubizo ako kanya ukanyurwa hanyuma rwose abantu mukomeza kubana natwe mukomeze mukurikira ibiganiro byacu ariko munibuka gusharinga kubwira inshuti n'abavandimwe kubwira abantu bose batandukanye ibyo tuba turi kubagezaho kuko kwihererana inkuru nziza nk'ingi ntaga ari byiza ariko iyo uyisangije abandi bigaragaza ko nawe buriya yuri kurya ukagira inshuti yawe ntaguyima uravuga uti reka nyihe nayo iryeho karasira iyi ndirimbo yitwa kaje guhakwa na kanze guhakwa biragaragara ko ari abantu babiri washatse kuririmba washatse kuvuga abo bantu babiri biragaragara ko washatse kugira ngo utange ubutumwa abo bantu babiri mu byukuri ubutumwa bwa mbere bwibanze burimo nubuhe kugira ngo tuze kugenda tureba kuko buriya mu bahanzi bagira icyo bita poetic license ni uburyo bwo kuvuga ibintu donc kwica amategeko y'ururimi hari iyo tugiye kuvuga nk'urugero rw'indirimbo Rwanda nziza iyo bavuze Rwanda nziza mu myandikire y'ikinyarwanda ntago ari byo bavuga u Rwanda rwiza ariko kubera ko nyine mu buhanzi habamo ikintu cyo kuzimiza no kwica amategeko y'ururimi kuvuga Rwanda nziza ntacyo bitwaye ku muhanzi hari n'indi ndirimbo ntabwo nyibuka neza ya Lucky Dube yigize kuririmba aravuga ngo it don't aho kuvuga it doesn't asa nkaho yishe ayo mategeko y'ururimi ubundi ntago ariko byandikwa ariko ubwo turagira ngo tunarebe hari abantu bumva umuntu yaririmbye ibintu ugasanga bashatse kubitwerera ibindi cyangwa bakabihindura uko bashaka ariko umuhanzi wafite ikintu yashatse kuvuga nicyo rero dushaka kugira ngo tugarukeho utubwire ubutumwa burimo washatse gutanga iyi ndirimbo ni inyurabwenge nanyuzemo ndayiga ndeba abantu kuri iyi si sanga abantu kuri iyi si barimo ibice bibiri harimo abo twakwita bakaje guhakwa babandi twagereranya n'abamutsi babandi wagereranya na ndiyo bwana cyangwa humiriza nkuyobore
cyangwa se nkezu wimye abo ngabo rero bakaba baraho kenshi yisi bakaba bagira amahirwe menshi ariko ibyo cyane cyane narabikoze bitewe n'ukuntu kuri social media gye ndo umuntu ubudafite inzangano mu mutima wanje imigambi yaje no kwigisha kuri gusa ariko abantu bari bamaze iminsi banagiye muri social media bantuka bamvugaho ibintu bibi bavuga bati karasira nabambwe nacibwe umutwe aho ngaho niho nahise bona yuko abo kenshi hafi ya bose ni bakaje guhakwa ndatagiye rero mvuga nti bakaje guhakwa ni nkirabuhere kuko nta muntu muzima wakwishimira yuko mugenzi wamererwa nabi atari umutindi ndavuga nti ni bakaje guhakwa bimuriye ubwonko mu gifu bigaragara yuko ikintu baba barekereje atari ukuri nyakuri ukuri mbona ukuri twese tuzi duhuriyeho ahubwo n'abantu babashaka gukeza uwimye n'abantu babashaka kugaragara neza ibyo rero ku isi yose babaho mu mateka yose babayeho ariko iteka usanga izo kategori ebyiri kaje guhakwa na kanze guhakwa baba babikora imbere ya y'abantu twakwita bagashaka buhake bagashaka buhake nabo ngabo banyiri bi yiri umutungo ikomeye ba PDG ba CEO bahantu abayobozi banyuranye babashaka yuko ba bakezwe no mu bugiye cyakera cy'ubucakara byabagaho aho twakwita ba slaves na masters slave bakaje guhakwa ariko nabo bakaba barimo ibice bibiri muri abo bantu bahakwa harimo nabo twakwita bakanze guhakwa ariko bakaje guhakwa n'uvuga ndavuga nti bimuriye ubwonko mu gifu bitirira bigira victimes z'amateka izo nkotsa zakunguriye numa mu bantu bankunguriye cyane kuri social media nakwibutsa ko abo bantu mu byukuri ari nabo bakunguriye kizito mihigo niyo rero nitaga inite numa aho ngaho kugira ngo abantu babyumve neza izo nkotsa zakunguriye numa zirashaka umutwe wa karasira nukuvuga ngo baravuga ati karasira nabambwe nabambwe kubera gusa ukuri akunda kuvuga bakanze guhakwa rero ubu n'abantu ku isi yose babaho badakunda kuyoboka za Palestina babone barabonetse banga kuyoboka Israheli mu gihe cy'abacakara mu gihe cy'ubukoroni abarideri bacu benshi barimo ba Jomo Kenyatta bakwamiye kuruma bariya ni urugero rwiza rwa bakanze guhakwa kanze guhakwa rero na ba Mandela na ba Thomas Sankara abapanafrikaniste benshi bari bakanze guhakwa nuvuga ngo ntabwo ari abantu bayoboka kugira ngo bakeze uwimye ntabwo ari abantu bimuriye ubwonko mu gifu nka bakaje guhakwa ubwo rero abo ngabo ndavuga nti nkuko no muri Palestina bikunze kugaragara baratsenyerwa baricwa barahunga barafungwa barashinjwa ubugambanyi ariko ibyo byose biterwa cyane kubera gushyira cyane ukuri imbere abo bakaba ari abo noneho rero igitero cya gatatu hari ahantu nsobadura nti sintinyimbwiri mu giti ntiwayishyizemo sintinyimbwiri mu giti ntiwayishyizemo sintinyimbwiri mu giti ntiwayishyizemo aha ntiwayishyizemo noneho muri bakaje guhakwa abenshi nari narabahimbiye n'indi ndirimbo muri bo harimo abo twakugereranya n'abo twakwita abamotsi mu byukuri nta kintu waba batwaye ikintu kiba giteye ubwoba ni umuntu waba warabahaye ijambo ni umuntu ushobora kuba yagira ni gashaka buhake ushobora kuba hari icyo yatwara abantu naho abo babari nk'uko bavuga ngo reshia buara caravane pass urusaku rw'imbwa ntabwo rubuza uwo bagenzi guhita nkasobanura nti sintinyimbwa iri mu giti ubundi ntambwe ijya yiyuriza igiti ariko ubyutse ugasanga imbwa yageze mu giti aho kugira ngo ugire ubwoba ukenga ugira amakenga uti iriya mbwa bite byayo ikintu cya mbere wakwitaho ngo nuvuga uti ninde muntu wafashe imbwa ayishyira mu giti niwe nawe uri wumvuga ni sintinyimbwa iri mu giti ntinya uwayishyizemo ubwo abadukurikiye cyangwa se abumva abazumva indirimbo ntabwo bashobora kugira ikibazo cy'uko abantu wabagereranyije n'imbwa oya mu bantu n'ubundi imbwa hari imbwa y'itungo hari n'imbwa y'umuntu buriya mu bantu habamo imbwa kabisa iyo ubona abantu batatekereza bimuriye ubwonko mu gifu abantu bampemuke ndamuke bankeza uwimye abo ku giti cyanjye gye mbita imbwa mu niyo mbwa rero nizo mbwa mbavuga ko ntatinya uko zaba zarageze mu giti ahubwo wazishyira mu giti ufite ububasha niwe natinya ngayo mu magambo make indirimbo yanjye
kaje guhakwa kanze guhakwa abayikeneye nongera imibutse yuko bajya muri commentaire bagashyiramo email cyangwa bakanyandikira kuri 250 73 8 600 bajya muri commentaire bagashyibaha kuri WhatsApp kuko giye ubihangano byanjye kandi bamenyesha yuko ibihangano byanjye biracyakomeza ibihangano byanjye mu cyumweru gitana bwo ndumva tuzaba turi kumwe hano muri studio zo mu bavu TV aho nzaba mbabwira indirimbo nzaba nahanze nanamenyesha abaturage bantumye bambwiye ko nabakorera indirimbo yuko iyo ndirimbo ubu yatangiye kuyandika iranditse hakeneye umuterankunga bazamfasha bakagira icyo badufashaho mu kwisura muri studio ni indirimbo y'abaturage bo muri babanyahe kangundo ya mbere na kibiraro na abaturage kangundo ya mbere kangundo ya kabiri na kibiraro na abaturage bahuye n'ibibazo bikomeye kugeza ubu rero barashaka umuntu wabavugira barashaka indirimbo yajya mu mateka bo bazemera bamwe baremeye bajyaho babubakiye abandi ba ntibashoboye kubyemera kuko bavugaga bati nta mategeko yubahirijwe ndetse abenshi na nababonye bamwe n'abandi nkuko umubavu uhatubera nabonye mwaratweretse ko bagiye no mu nkiko ariko baravuze bati barashaka akantu ka souvenir ako ga souvenir kazaba ari indirimbo iteye nkuko baririmba Babiloni abantu bari bicaye ku nkombe za Babiloni bakarira bibutse ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo izaba yerekana gahinda k'abantu batuye ahantu hamwe bakabura uburenganzira bwabo bibakurikijwe amategeko bakarongutana ndoko na gahinda kabo kandi nuko wabivuze kuva najya muri Libwena nabyo turabigarukaho narabitabye ariko ntago bizambuza kuba voice of voiceless giye ngomba kuzukomeza kuvugira abababaye gutangaza ukuri kuko mbibona ibintu binyuranye hanyuma wenda duhite dukomereza no kuri cyo ngicyo waruvuze ariko tutarakijyaho turebe indirimbo akenshi hari abantu bakora indirimbo ariko bisa nk'ubuse nko kunenga byo ntago ari bwo buryo ukoramo indirimbo oya indirimbo zanjye ni imbuzi ni ukuburira abantu ni ukuburira abantu n'ubuhanuzi nivuga butumwa mu byukuri ntago nkunze gucurira cyane ariko rimwe na rimwe yari abantu bo kuvugwa umuntu nk'uko diplomate yavuze ati igikiyiko bakita ikiyiko igitiyo bakita igitiyo niba hari imbwa muntu ntago natinya kuvuga imbwa muntu ngo nyivuye ko ntatinya iyo mbwa ahubwo ntinye uwaba yayishyize mu giti aho rwose ndabitangaza uko biri umuntu yakwibaza ati imbwa muntu kuri karasira umuntu ashobora kuvuga ngo ni imbwa akaba yagera n'ubwo muhimbira indirimbo uwo muntu abameza ati abenshi mu mbwa za mbere nabonye n'abanyihaye kuri social media abandi ni abantu bagiye bantoteza mu buryo bunyuranye bashaka kunkoresha cishwa ha bashaka ko yuko mvuga ibintu bo bashaka ntavuga ibyo gye ntekereza anuvuga ngo hari abantu banyuranye bagiye bigaragaza mu bubwa nibyo kuko harimo abangiriye inama nkazumva ariko n'abantu b'urucantege ariko imbwa muntu n'abantu batareba batavugira bababaye batajya bamenya ko abandi bagira agahinda ngo kumvikane bashaka iteka kugaragara imbere y'ubuyobozi nk'abatoni bahakishwa ukuri bakavugishije bakaguhakishwa nabo nita imbwa muntu n'abantu bubakira ku kinyoma kandi ugazasanga ikinyoma koko gifata sanseri kikagira kure ariko ukuri gufata eskariye ariko uri kugera kukazatanga ikinyoma mu cyongereza baravuga ngo you can fool some people sometimes but you can't fool all the people all the times ntabwo ushobora kubeshya abantu igihe kimwe ahubwo ntabwo ushobora kubeshya abantu bose igihe cyose ngo bizaguhire abo bantu cyane cyane bubakira ku kinyoma niyo mpamvu uvuga ngo kaje guhakwa na kanze guhakwa mu nyanja ngari y'ikinyoma nuvuga ngo ibyo bivugurutanamo n'ibyo bapfa byose biba bishingiye ku kinyoma cyane cyane ikinyoma cyabakaje guhakwa bakanze guhakwa abo ugasanga barangwa no kwanga ikinyoma ariko mvuga yuko harimo n'abandi nabo buri ikibi sabakora nabi ahubwo ikibi nababona ibintu bibi bagaceceka muri bakaje guhakwa nababona ibintu bagaceceka yego ntibishyamangaze ngo babe bakaje guhakwa bakomeye ariko bakabona ibintu bagaceceka kandi bafite ubuvugizi bakabivuzeho ibintu cyane cyane bitagenda abona bona bita bakaje guhakwa
mu minsi ishize hari abantu bigize kwandika kuri Twitter baravuga bati karasira amagambo akoresha harimo ingenga bitekerezo bati turatabaza numva harabayeho impuruza zigera nko muri eshatu harimo yakozwe n'uwitwa Tom Ndahiro uvuga ko ari umushakashatsi ku bigendanye na genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda muri 1994 hari n'abanyamakuru kuri radio imwe hano mu gihugu ngira ngo hari n'undi munyamakuru witwa Edmond Kagire bose bagarukaga ku magambo ngo wakoresheje ukabicisha mu mubavu donc hari nabavugaga yuko umubavu karasira tseni gatanazi abo bose ngo bari mu murongo wo gupromotinga cyangwa se wo gukwirakwiza ingengabitekerezo ya genocide no muri libu babikubajijeho ibyo bintu muri libu rwose urumva giye ntago nago Twitter ntago nyikoresha atari uko ntazi akamaro kayo cyangwa iki ariko giye ntago nkunda abantu isinkundi bitutsi byaho bibaho niterabwoba ryaho byatumye rero mita mu kutayikoresha muri libu rero ibyo bambajijeho koko ngo bijyanye no gupfobya genocide bambaza ku biganiro twagiranye no mubavu ibiganiro nagiranye na Etienne Gatanazi kuri Lili Talk ibiganiro nagiranye no bitaza neza kuri murakaza neza ibyo bintu rero twabiganiriyeho bantu bujyanama nanashimira abantu bibashije bati bimeze gute ariko mu byukuri kuri libu cyo twaganiriye ni ikijyanye n'ibyo biganiriro kuko nayo matwita gusa gye barayanyerekaga simenye neza babivuga ariko nkuwo Edmond Gakire we ndumva naramubara mumbajijeho ariko batomu ntago wabambajijeho cyane ngira ngo hari turaza kukwegereza mikorofoni hari abantu kuri comment bari kutubwira ngo uvuge cyane yego ubwo turagira ngo mikorofoni kwegere iyo nta kibazo iragumaho abantu bakomeza rero banatanga ibitekerezo kugira ngo dukomeze tuganire kandi ndizera ko mukomeje kugubwa neza turabakurikiye turababona rwose abantu badukurikiye abantu barimo ba Rufonsi Rukundo harimo witwa Wisdom Tiwani harimo witwa Gasana Philippe harimo witwa L5 Ngoga ati mwongere volume hari uwitwa bagiye banavuga ibintu bitandukanye wenda turaza kuzigaruka izi comment hanyuma noneho turaza no gukomeza kuganira kandi ntimukomeze kutaduha ibitekerezo muduha ibitekerezo byanyu ndabibona rwose abantu bari kuri chat barimo baragenda batubwira bari batubwiye ko harimo akabazo ka volume ariko ngira ngo ubukakemutse nizere ko rero mukomeje kugira ibihe byiza hanyuma karasira uragira uti kuri libu badufashe bamfashe neza nta kibazo kindi atari ko ntabwo nari ngiye kwa padiri cyangwa guhabwa penetensiya ngira ngo nibi nashoboka iyo mikorofoni wende wanayifata mu ntoki kugira ngo ibashe gutanga amajwi neza birashoboka ko yego kibazo aha hanyuma dukomeze n'ikiganiro cyacu turagira ngo noneho turebere hamwe ese kuba abantu bashobora kugaragaza ibitekerezo byabo nibyo n'itegeko nshingano yabyemera mu ngingo ya 30 n'umunani no muri mu masezerano Rwanda rwasinye ajyanye n'uburenganzira bwa muntu mu ngingo ya 19 byose bivuga ku burenganzira mu gutanga ibitekerezo mu itegeko ry'itangazamakuru naho harimo ibibujijwe kuvugwa cyangwa se gutaraho inkuru wenda twababwira hariho ibyo icyo bita top secret ibintu by'amabanga y'igihugu hari naho bavuga ko ari secret urumva hari top na secret n'amabanga nyina ciriritse donc bigenda bigira kandi nabyo ntago ruvuga ngo sukuta bitangaza bigenda bigira igihe tuvuga nk'urugero hari amakuru ubwo ingabo za FPL zabohoraga igihugu hari amakuru zari zifite ariko zitashakaga kuvuga ariko mujya mu byumva nka Tito Rutaremara kuri ubu ngubu arabivuga ayo top secret rero afata imyaka 20 bavuga itegeko rivuga 25 ayo makuru abashobora gutangazwa hari amakuru nayo bigera igihe yarahara ariko gatangazwa ariko hari amakuru natwe mitangaza makuru tuzitubujijwe yego ikindi harimo gutangaza ibintu byavugiye mu muhezo wenda najya mbanze nsasire gatoya kugira ngo abantu bajye banumva abantu batanze ibitekerezo batagitumva ko barengereye cyabacigiku bavuga ngo nk'amabere no kuvuga ngo ibintu byakora mu muhezo w'inteko ishinga amategeko inama y'abaminisitiri yabereye mu muhezo cyangwa se ubucamanza bwabereye mu muhezo kuko nabyo ngira ngo mujya mubibona ko hari amakuru
bashobora cyane cyane nk'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri. Yego. Nta muntu bitanga, nta muntu ujya muri iriya nga muri iriya nama y'abaminisitiri ngavuge ngayitangaze kumugaragara. Niyo bashaka kugaragaza ko perezida yayoboye inama y'abaminisitiri, hari uburyo bajya bashaka kubikoramo, ukabona ko bakoze akantu yinjira yicara anavuga ariko nta majwi. Yego. Aha, ubwo ni uburyo rero ni bimwe mu byo mwitangazamakuru twe tutemerewe gutangaza. Kandi ibyo birakorwa neza cyane. Ariko andi makuru yose ubwo ni byabere mu muhezo n'urukiko, hari uburyo byose bitangazwamo, hari urukiko ujya kubona ukabona abana rushize kuri YouTube live. Ibyo bite hari ibyo bikorwa ku bw'impamvu wenda ya politiki. Ukajya kureba ugasanga hari inama y'abadepite yabaye. Abadepite wenda bari mu nama bini no guca ku nteko iradi inteko. Hari radio yitwa inteko ikorera muri mu cyumba cy'abadepite. Ariko hari nibyo bavugiramo bitagaragara bitumvikana. So ibyo byose rero ni bimwe mu byitemerewe gutangazwa n'abanyamakuru. Ariko kandi niba abanyamakuru tuzi inshingano zacu, kubera icyo hashobora kuba, icyo nashaka kuganishaho, hashobora kugaragara abantu bashinja abandi. Donc bagiye mu mwanya w'ubushinjacyaha, ubugenzacyaha, noneho bakajya no mu mwanya w'ubucamanza. Barangiza bakabasiga ibyo byasha abantu bakabyumva, harimo n'ababyemera, kuko abantu bose ntabwo bafite critical thinking cyangwa se ubyo gutekereza bungana no n'ubumenyi bungana. Abo bantu yuhuye nabo cyangwa ukabumva cyangwa se ko wahuye na ribu, hari icyo wigeze ubibabwira, ubabwira utari aba bantu bashobora kubangamira ubwisanzure bw'umuntu cyangwa no kuba bashinja umuntu ibinyoma? Ibyo bintu twagerageje kubiganiraho, ariko nyine bambwiraga yuko abo bantu aribo ngo bari mukura ahubwo. Umvaga yuko ribu yavugaga yuko abo bantu ibyo bavuga bari mu kuri, yuko dufite umurongo turi kugenda turenga umurongo gatoya, cyane cyane kubijyanye na genocide. Aho niho habayemo ikibazo, ariko gihe cyo twasezeranye navuze yuko ibiganiro byanjye nzakomeza kubikora ibivugira abantu, naho kubya genocide ibyo navuze birahagije, ntacyo nzogera no kubivugaho kabisa. Kuko numvaga bambwira bati abo bantu bari mu kuri. Donc iribu yo yampamagaye igendeye kuri Twitter abantu batanze. Twitter zabo uri kuvuga jyabo rero ntago mbazi. Kuko ngo ntajya kuri Twitter ntago mbazi, rero nagira ngo nkabona umuntu wo muri ribu arangiriza ati dore Twitter yakizeho igice cy'ikiganiro cyawe ivuga ibi ngibi ngo nitubikurikirane. Urabivugaho iki mwisobanura gutyo gutyo gutyo? Nta kindi kindi wenda ibyo bindi byo kuvuga ati nabo twababaza ntago bigize babikora. Oya, ibyo ntago ntabyo bambwiye. Wabonaga yuko ari mu babumvira ibyo Twitter ziba zashyizeho cyane. Kandi uko birumvikana urumva Twitter nicyo zibereyeho, ni ugukebura abayobozi, gukebura inzego. Niba barabonaga ko ibyo dukora atari byo, ngira ngo gusa byarangiye neza. Ariko abo ngabo nge simbitaho, niyo mpamvu no muri iriya ndirimbo yanjye igitero cya nyuma nkisubiramo neza, ndavuga nti sintinyimbwire mu giti ntinyi wayishyizemo, hehe ntinyi wayishyizemo. Urumva njyewe ntago nzishinga urusaku rw'imbwa ntago rubuza umugenzi kugenda hajya hose. Urumva hari imbwa abantu rero, abo bantu bagenda baharabika umuntu bakahimbira umuntu ibintu atigeze avuga, abo nabita imbwa abantu nta kintu ntacyo mbatinyaho, ahubwo ntinya uwamfataho uburenganzira bwa nyuma ari we wenda uba wanashyizemo n'izo mbwa mu giti. Hanyuma aho majije kusohorera iyi ndirimbo, ni wabonye abantu barayakiriye bati? Okay, iyi ndirimbo abantu barayikunze cyane, kuko iteka giye bavuga kuri mbavuga imbuzi, bavuga ibintu biri kugaragarira abantu bose, bazi ko harimo abantu bahakwa, abantu bagira gute. Ariko ikintu nabanza kuvanaho urujijo cyo nta hantu ihuriye na ribu. Ribu giye yamfashe kuwa kabiri, bamaze kumfata kuwa kabiri, kuwa gatatu indirimbo irasohoka. Abantu rero batazi iby'indirimbo bagira ngo hari bumvu iririmbitse gutyo, bakagira ngo niko uwo munsi itikorwa. Indirimbo barabanza ukajya kwa producer akagutunganyiriza amajwi, akaguhinjyana, ukagenda ugakora repetition. Wamara gukora repetition akakwa registra, yamara kukwa registra akarecording, nibyo bita kurecording. Akagufata agatunganya amajwi yawe neza, akayashyira ku murongo, agatunganya na instrument, ibyo bita mastering. Nuvuga ngo indirimbo bayimpaye yari imaze ibyumweru bibiri iri gukorwa. Nuvuga ngo ntibizabatangaze rero nejo bundi giye nkunda kuvuga indirimbo nzakora, nikora indirimbo yo muri y'abaturage bo mu Bakangondo na Kibiraro hariya bita muri Banyahe,
nuvuga ngo ni inyikora byibura izafata nk'ibyumweru nka bitatu kandi ubu narayanditse byararangiye kandi nabandi bantu bashaka ko nabahimbire indirimbo ngiye kwandika ngiyizeyeho cyane cyane indirimbo za politike indirimbo za karengane indirimbo zo kuvugira abantu kuzo kubuvugizi ibyo rwose ndabishoboye bajya bambwira tukumvikana nta kibazo na gito no kuvuga ngo umuntu wese wumva ashaka gukora indirimbo irimo ubuvugizi indirimbo ya politike ishyaka politike rishaka yuko irigira indirimbo iryubahiriza ibyo nabikora rwose cyangwa umunyapolitike nawe ufite amahame ye apfa kuba atitwa ko ari mu ba mu barwanya leta abarwanya leta ubwo ubatandukanye ute ni nkabande ubushatse kuvuga abarwanya leta iteka tujya kumva ku maradio yacu iteka twumva bavuga za RNC za FRN nabo gye nita kuba barwanya leta naho kutavuga rumwe na leta barimo bantaganda barimo ba Ingabire Victoire abo ngabo rwose bo nabahimbira indirimbo kutavuga rumwe na leta ntago bivuga kuri umwanzi wa leta ahubwo abo leta yashyizeho ya declaration nk'abanzi barimo FRN barimo FDR barimo RNC abo bo nibo nakwirinda no kuvuga ngo ni babandi nyine baba bafata imbunda bakajya kuyirwanyiriza mu mashyamba nabafite intwaro mu byukuri kuko abo bose ndumva bafite intwaro dukurikije ibyo butabera bwacu bujya bufata abantu bukabetwereka batweretse abarwaniraga RNC abarwaniraga FRN ngira ngo harimo urusesa bagina harimo umuvugizi Sankara umuvugizi Herman harimo FDR nayo iravugwa cyane mu bitero rimwe na rimwe igigaba ari mu Rwanda no muri Kongo abo ngabo uko basa nk'abadekarawe n'imitwe yitera nk'imitwe yitera bwoba abo ntago ushobora kubavugira ariko umunyapolitike nka ntaganda mbwi ati dukoresha indirimbo y'ishyaka PS imbera kuri ivuga imigabo n'imigambi yacu ntago natinya kuyikora rwose hanyuma hano hari abantu badukurikiye bagiye batera comment wenda reka ndebe mo nkeya hari witwa Wisdom yavuze ati karasira ntugacike intege ni wowe uvugisha ukuri kandi kuraryana undi ati karasira kuraje uno witwa Paul Bro undi Afrika yavuze ati izo ntuza ngiye mumbabarire mama yambujije kuzivuga amazina ziri mu giti zishobora guhakarasira Emabure amahoro nawe akazi agasinzira koko undi nawe amazina ndabona hinahinnye ati imbwa ziri mu giti ni nyinshi karasi uzaramba kuraje rwose undi nawe ati twe ntabwo twemera rib kuko tubona ari umutwe witwara nk'intera hamwe za 94 ibi ni ibitekerezo byanjye yanabisobanuye neza cyane rwose kuko ibi biri kuri public umuntu wari we wese yagiye agashyiraho comment akareba niba ariko abyumva ariko uretse ko atari byo wende kitwa nkanje wagiye yo ntago ibyo bihari ko nabibonye nakiriwe neza mpabwa icyicaro mpabwa umwanya wo kwisobanura ngirirwa n'ubujyanama bampa n'ubujyanama tunafata n'umwanzuro twese utubereye ntago nge nigeze mbona bitwara giteramwe ku interamwe nabonye uko zitwara aho byaba ari ugukabye gusa ubwo yavuze ko ari ibitekerezo bye buri afite experience we wenda yaba baziho okay ibyo rero ni nta kundi nyine undati indirimbo zo mu kiriziya se ntabwo wazikora ni ikibazo undati ribu ni abashimusi ntabwo ari polisi y'inyamwuga ribu ubutegetsi ni uyihi ni buhinduka izaseswa ko bitavu yavuze ngo ko bitavuga se ariko nkekeza ko abantu bari kutubona tu ndumva biri kuvuga rwose abandi namwe ubwo murebe mushaka kuba mufite ikibazo wanyu wenda mu ma muri ntuza instrima muri gukoresha bikaba biri kuvuga ariko mutabibona undi yitwa Murisa John yavuze ati I'm from Kenya karasira uri intwari nyakuri kandi ntiwavuganira umushonji ngo urebwe neza n'uwamushonjesheje ni uko niko kuri kabisa so rero ibi ni byanzuye neza cyane ibi ni bitekerezo rero bya bamwe mu bantu badukurikiye bari gukurikira ikiganiro kuri YouTube live ngira ngo kandi iyo ni demokarasi kuko ntawe dutegeka ngo ajyeho cyangwa ntajyeho oya n'undi we wese yaza agashyiraho ibitekerezo bye ahangaha ni nacyo tuba dushaka kugira ngo byibuze abantu
batatubona mu bundi buryo ibitekerezo byanyu bibe biri hano abantu babibone babirebe noneho turebe ese nica abantu bakora kugira ngo baje bavuga ibitekerezo byabo nta muntu ubangamiye undi niba hari ikitameze neza abantu bagikosore hanyuma Karasira dukomeje kuganira wenda dusigaje iminota 15 15 niba bidukundiye wenda turayimara ariko nibitana dukundira ntacyo urabitwaye ibyo twaganiriye bifite agaciro kandi ntabwo nabadukurikiye nabo barimo barabitwereka ntabwo rero twabaveba iyo minota 15 turayigerageza kuyikoresha hanyuma Karasi mu byukuri iyo urebye ukabo hari abantu ugukorera ubuvugizi ubona ibibazo byinshi byo gukorerwa ubuvugizi n'abantu uhura nabyo biri hehe biri mu ruhe ruhande ubona intege nke ziri hehe kuko ndabivugira ko hari nk'abaturage bari hirya no hino ubu ngubu barimo bavuga bati twebwe ibyiciro twagiye mu nama turabikora wenda ntago turakigaruka ariko ni kugira ngo turebe ahantu imbaraga nke ziri ahantu ba leta irongera imbaraga ubona ari hehe hari imbaraga nkeya mu bantu ugerageza bagerageza kukubwira bati dukorera ubuvugizi kenshi ugiye kureba usanga ari mu nzego zibanze usanga haracyarimo ibintu bya ruswa ibintu byo gutekinika abantu bakigira neza nk'ubwo warubikomojeho uravuga uti mu byiciro by'ubudehe ibyiciro by'ubudehe ahanotse byakozwe abantu bagiye bavuga yuko byabaye byiza muri rusange ariko ejejo bundi ntibizagutangaza bakubwiye ko na mbere byabaga bakakubwira bati karabaye